Chupas Chun Wakana time, party time, tango time. Hey, mbibutse neza zisangahe ni muri Oji Studio Ingozi, hafi n'abamotari, kwa DJ Kabir Ali abahabaye, DJ Gakara abahabaye, cyangwa se uhamagaze 6264998. Ni muri Oji Studio. Hey, mimi ni Rocket Blessman, the Prophet, Mr. Rocket, the Bomberman, Ambassador, Troubleshooter, Dr. Mugasobanuye, alongside the Chopper Chopper, Muchapa Kwanchan, Yawakara Base, the game changer Mugasobanuye. Itara Mugasobanuye, nawe utatuzi uzamenya impamvu turi itara Mugasobanuye. Mbega imirindi wumva ni iy'intare Wakana Base. Biva ibyiza muri Wakana Base. Dutangiye episode ni gatatu, ndetse ni Krishna Mohan niyo tureba. Ndetse mbibutse neza abantu banje, website ni imwe, w.wakanabasefilms.com. Iyo website usanga filime z'abasobanuzi batandukanye, by'akarusha ibihinde by'ubwenge, season z'urukundo z'ubwenge z'inyakoreya, ndetse n'ama action movies. Sir, आप समझने की कोशिश कीजिए। Sir, आप समझने की Mwibuke twese muri episode ya kabiri, Krishna bamuhamagaye ku ishuri. कोशिश Yaje ahangaha abaza, sinzi ngo ni iki byabaye, ariko mwibuke twari twabonye Mohani hari ahantu bamufungiye. ऐसे कैसे नहीं school आया? Mohani ko ari njye bamwisaniye ahangaha ku ishuri. Mohan Ni gute mwambwa ntiyaje ku ishuri? छोड़ Ahangaha mu gitondo namuzanye. मेरा भाई। Musaza wanjye ari he? कि वो कहाँ है? Ntabwo tubizi aho ari. Call किया ताकि हम Twaguhamagaye kugira ngo tukubwire neza ko exam देने भी नहीं आए। atigeze akora n'ikizami. सकती Ibi sinabyizera pe. नहीं कर सकता। Musaza wanjye yageze ahangaha, ntabwo yakwepa ikizami. Exam छोड़ के नहीं जा। Nta nubwo yagenda atambwiye, ndamuzi. Ariko Krishna, जानता हूँ कि तुम अपने भाई का बहुत ndabizi wita kuri musaza wawe cyane pe. है एग्जाम के डर। Wasanga yatizinye n'ikizami akagenda. तुम ऐसा Oya. जाकर देख Ndabizi. कि वो अपने घर गया है कि किसी दोस्त के पास गया है। Wasanga yagiye mu rugo cyangwa agasanga gushura inshuti ze. Twisubire mu kazi. Hey, uwo ni principal. Umwana arabuze kandi twabonye hari ahantu bamukwepanye katsorore. Krishna. Yafashe telefone, hari uwo yahamagaye. Krishna, mbese neza? मिल रहा है। Ntabwo ndi kubona Muhani. School आया ही नहीं। Abandi bari kumbwira ngo ntabwo yaje ku ishuri, थोड़ा था kandi njye namwikireje ku ishuri. उसे भाभी मैं None yaba yagiye he? Ndamushakira he? बंद कर और चिंता Krishna, banza utuze, wirira wihangayika. को भेजती हूँ school. Reka none sishaye ari ku ishuri. Oya. भाई को आप Utatuma bimenya nyagupfa. पापा को बता देंगे, फिर पापा Yaza kubwira papa, papa akaza gutuka Muhani. को जल्द से Ndaza gushaka Muhani kandi ndaza kukubwira yewe Krishna. Hey, Aryaman बेटा, tugaruka ngaha. Murari पर Ariyamani चाहती है कि डील तुम आज ही साइन कर लो। Ndetse rwose ya management y'ishuri bagira ngo basinyanye kontara. इसलिए जितनी जल्दी हो सके इस काम को खत्म कर लो। Kandi rwose ibi wabisoje kare. Ngiye guhita ngenda, hari abahise baza. Hey! Ndetse n'umukecuru. सुना तुमने मैंने क्या कहा? Ase ntabwo wumvishe ibyo navuze? पूरा टाइम काम काम काम। Iyo ari muri Mumbai bari gukora cyane. यहाँ आके तो Se waretse akita ku bukwe bwe koko ari hano? माँ, Mama, school हम खरीदने जा रहे हैं। Ishuri twaguze twapanze kugura, Aryaman को दी है। Namuhaye inshingano zayo, ese ngo agomba gusinya kontara rwose. Ariko buretse gato. Deal भी आर्यमन देखेगा। Hasi Hariyamani niwe uri bwite kuri ibi. अरे, इनसे दे दिए कुछ, सिड को भी कुछ हैंडल करने दीजिए ना। Bakamuhaye inshingano za bizinesi, ariko byibuze aka kantu ukagahereza nde? Ukagahereza Gakara. भाई साहब, Muramu wanjye, ये कह रही है। Ibyo rwose ari kuvuga ni ukuri. कुछ दे चुके हैं। Ariyamani wamuhaye ibihagije. को दे दीजिए। Izi nshingano reka uzihereze Gakara rwose. Aho urabizi iby'ishuri, aha ni ahazaza h'abana. जा रहा है वो बच्चों को Ntabwo twaba tuzi neza rwose ko Gakara yaba abikora neza. पीछे वो क्या बनाएगा? Uncle, अगर हम उसको जिम्मेदारी नहीं देंगे तो वो समझेगा कैसे? और अगर कुछ गलती Iyo tutamuhereza inshingano zizamenya kuzitaho gute? Reka tuzimuhe, nzamufasha. Buretse gato sirya. कर रहा हूँ सोच समझ कर। Ibyo ndi gukora ntabwo birimo ubwenge. तो शराब ढूंढने से फुर्सत मिलेगी, Umuhungu wawe icyo yakoreye atekereza ku hazaza he gusa. तब तो वो अपने भविष्य के बारे में कुछ सोचेगा ना। Dad, Aramutse atari kunywa inzoga. आप इसी school Ariko papa, हाँ बेटा। ntawe ariko byaba bimeze ariko. चाहता हूँ कि Nkeneye ko ishuri ryacu, reka mwana wacu, श्रेष्ठ school ribe ishuri ryiza hano mu Buhinde. Design ready है। Ntamaze ariko ku design gukora izaba zimeze. बताओ उसकी। Panga buri kimwe cyose. Ketan Naza kuguhereza rwose inyandiko nimba uri kuboneka. बिल्कुल। Buretse. क्या क्या चाहते क्या हो तुम? Ntabwo ari kubishaka ariko bizagenda. अरे माँ जान ले लेगी। Uragira ngo banyice, uragira ngo mama nyice. शादी के बाद करोगे। Ibindi uzabikora nyuma y'ubukwe. तो साइन करवाने का। Genda ujye gusinyisha izo nzandiko gusa. Sawa, nta kibazo, ndabikoresha. जाऊँ आर्यमन के Mbese njyane nawe papa? School जिसकी आप इतनी तारीफ करते हैं। Nanjye nkeneye kuba namenya iryo shuri muri gusingiza cyane. Sawa, ngaruka ahangaha ku ishuri, Krishna ari gushakisha Mohani. Mohan को देखा कहीं? Mwigeze mubona Mohani? Reka reka. Mohani mwamubonye? जानता हूँ, मैं उसके दोस्त हूँ ना। Mbese inshuti zanyu sir कैसे? ntawe mwazibonanye na Mohani? Wapi. तुम लोग Ntawe mwabonye Mohani? Ubu yararangisha, dore bya bikingo. Hey! Mwe byakingiranye Mohani, dore uko bimureba. Urasi Krishna haramutse adufashe. भाई Aracyashakisha. या तो Mohani se ubundi aramutse apfuye hasi, uri umusazi, yapfa gute se ko Mohani? Mohani uratabaza, arahamagara Mohani ikigo kuko arabizi yamwizaniye ku ishuri. Hasi ikizami cyawe byageze gute? Byari bimeze neza pe, yabonye abandi bahungu. अगली preparation कर लिया। Ese tujye kwitegura igikurikiraho, munyumve neza. तुम में Murane mwigana na Mohani? तो साथ पढ़ते हो ना? Bwira. क्या हुआ दीदी? वो आज Cyagenze gute se? Exam देने Yaje ku ishuri. लोगों ने उसे Ndetse ntabwo waba wigeze umubona Mohani se? वो तो आज नहीं आया है ना? Ntabwo yaje ku ishuri uyu munsi. वो तो आज क्लास में नहीं आया। Ah, ntabwo yageze, twigeze tumubona. Bishoboka gute? Ndamuzi neza cyane. Yarahamagara mukobwa, yarahamagaye. Dore Muhana aho yasinziriye, dore Muhana we yaguye igihumure. Uyu yarahamagara ikigo bose ari kumugira umusazi. किसी ने मोहन को देखा क्या? Ese nta muntu wigeze ubona Muhani? Muhani, dore gitera araza. Krishna, ntabwo urajya mu rugo? बोला ना तुम्हारा भाई यहाँ नहीं है, तुम घर। Sinakubwiye ko umusaza watari hano? Jya mu rugo ujye kunshakirayo. घर पर नहीं है। Krishna समझने Krishna, tuza ubanze unyumve neza. बहुत बड़े बिजनेसमैन आने वाले हैं। Hari abashyitsi bagiye kusanga abaterankunga bagiye kugura ishuri. School के बारे में वो क्या सोचेंगे बताओ। Nikuti kuko bakubona gutya. लेकर जाओ और मदद करो इसकी, चलो। Miss umusaza aha mumukura ahangaha rwose. Tugende batadusebereza ikigo bakagira ngo hano turigisa abana. कि मैडम मैं Ese kuki muri kunyirukana? Umusaza wanjye ndabizi ari hano. Dore Krishna baranga kumwumva kubera ngo igagarisi igiye kuza ku ishuri bamwegezayo. Umusaza wanjye namuzanye ariko nawe ushaka kumwumva. Dore ababikoze, dore abakinga aho bari. Hey! Bari muri ibyo ngibyo, hari uwaje, Ariyaman, Ariyaman mwenyewe avayo. Hey! Mu marineti bigize gutya, abona ka gakobwa bari kugacishaho, bari kugatambika. Murabona ukuntu ariko kuraho uturineti. Hey! Arareba yibuka umukobwa wamutabaye, kamutabaye ntacyo yitayeho. Umukobwa wabafashije ahita ahagarika abangaba: mumurekure, ni mumurekure, ninde upfuse? Hey! Uyahindukiye Ariyaman, the boss, the boss, the boss. Hey! Yaje abasatira. क्या हुआ, इतनी परेशान? Cyagenze gute? Kuki ni kubona wataye umutwe? आया था Ku ishuri bamamagaye nyakubahwa, जबकि मैं उसे barambwira ngo Muhani ntabwo yageze ahangaha kandi njye namwizaniye ahangaha, nagerageje kumushakisha. पता नहीं कहाँ पर Ariko sinzi ngo yaba ari hehe. मिला मैं। Ntabwo uri kumushakisha ariko banza utuze. School में सीसीटीवी तो होगा। Asanga nta kamera ziharira, ndati yego. Check करते हैं Reka tujye kureba izo kamera rwose. कि वो स्कूल में ही है। Turamenya nimba yaje ku ishuri cyangwa ataje. Let's go. Nawe reka tugende rwose, tugaruka ahangaha. Relax करो उसे। Ariko tuze hasi, unatuzana. अरे पापा ने उस स्कूल की डील के Papa wakohereje Ariyamani wajya muri deal. लिए गई। Hasi i deal byakunaniye, ntacyo bitwaye mama. मुझे small town के बच्चे N'ibyo bintu, iyo mirimo iteye bute, ntabwo nyishaka, iyo irapowa harimo agatwiko se. Business plan ready किया है। Hari undi mupango wa business ndi gupanga ahubwo. तुझे मिलने वाला हूँ। Hari undi muntu ahubwo tugiye guhura nanjye. समझना होगा, मैं भी उन्हें प्रॉफिट बना के दे सकता हूँ। Ndetse uburyo bumwe busigaye papa yanyemeramo neza ko ashoboye ni uko namuzaniye inyungu. Barakwereka DJ Gakara yaje guhura n'aba bajene baba bo mu muryango wande wa Krishna. घर वालों से बात होगी है। Bavuganye n'iyi nzu se? Yego, inzu ni iyabo. तो अगर आपको पसंद आएगा। Ndabizi nuyigeraho urayikunda rwose. क्योंकि तुम दोनों Handitse mu mazina yanyu se? है कि इस घर के मालिक तुम दोनों। Kubera ko niko n'iyo nzu atari iyanyu tu, ndabona atari iyanyu. Ah, ni iy'abakurambere bacu. अब Papa wanjye na oncle barayubatse kandi papa nawe ukiriho. कीजिए। Oncle wanjye wimugiraho ikibazo rwose. एक बेटी Turamwitaho. तो वैसे भी चली जाए। Umuhungu we rwose, umukobwa azagenda naho igihungu cye se. हो गया। Sawa, noneho bikuru njye Kakara rero. ये शुभ काम में देरी के Tegura impapuro, tujye kureba igihe cyiza cyo gukora akazi. Hari abaje ku ishuri nga gari zitambuka gake parampara gatono gatono cyane yegamye ariko yunamutse. Welcome to Anant Mura. Murakaza neza rwose Ariyamani mu ishuri ryacu rya Anati. Murasa kuma ikase nyuma mubanze mufashe uwo tuwuzanye. Christian, Christian, Christian nawe bamuha ikase. Hey! Ndetse araza yemwe musaza wa Krishna yabuze, mubanze mubushake. ये कह रही थी कि सुबह school छोड़ Yavuze ngo yamusize ahangaha mu gitondo. Useless student है। Erega rwose umusaza we ni umunyeshuri utagize icyo amaze, ntabwo ari umuhanga mu kwiga, ntabwo ashoboye siporo, ntacyo ashoboye. Fail होने के डर से कहीं भाग गया हो। Wasanga yanacitse ikizama yagitinya, ntabwo yabikora. Musaza wanjye namuzi rwose. तो पक्का कुछ हो गया है। Kandi kumva ko ari mu bibazo. वो किसी Ndi kumva ari mu bibazo pe. Krishna, tuza. ढूंढ लेंगे। Turamubona rwose. मुझे यहाँ का CCTV footage check कर Nkeneye kuba nareba amashusho rwose yo kuri Mr. za kamera. School Ariyaman, footage को ntabwo twakemera abantu bo hanze rwose bareba ayo mashusho. नहीं दिखा सकता। Kubera ikibazo kitari ariko. अपना एक एक पैसा नहीं Ntabwo nabishyuye amafaranga y'ishuri. ना जोड़कर यहाँ की fees Natanze byinshi kugira ngo mbone amafaranga yanyu. Musaza wanjye yiganga. तो हम बाहर वाले Ni gute mwafata nk'umuntu utari uwo hanze? Sure आप इस Ariyamani rwose, ndatekereza urabyumva. Protocols होते Ishuri riba rifite amabwiriza rigenderaho. हैं। बच्चों की प्राइवेसी का सवाल है। ये एक्चुअली सही कह रहे हैं stop. Ibyo avuga rwose ni ukuri, mwumve. Ntabwo yatwereka amashusho school के रूल्स होते हैं कुछ kubera ko ngo ishuri rigira amategeko. समझा सकते हैं। Ariko rwose twajya kuri polisi, ndabizi polisi bari babereka amashusho tukabarega ikirego cy'uko twabuze umuntu, sibyo diregite? Buriya ra तहकीकात करेगी polisi buriya itangiye iperereza. नहीं दिखा पाएंगे ना उन्हें। Bo ntimwabereka amashusho. वो तो बाहर वाले नहीं होते, right? Buriya ndatekereza bo atari abantu bo hanze, siko bimeze? आइए आइए सिद्धार्थ सर, ये Tugaruka ngaha rwose, ibyo turi kuvuga rwose nibyo rwose Gakara. Property है। Iyi nzu rwose यहाँ पे। Iranga rwose. कौन छे? Abase ni bande? का वाहन आया है आज हमारे घर पे। उल्लू। Urabona rwose Imana ije ku muryango wacu. Funga amagambo uvuga ariko. सच्ची? Ije kugura inzu yacu byanya byose. Baratwishyura ngahe? मुझे दुबई लेके जाओगे ना? Tuzahita tujya Dubayi, sibyo? उसका पता। Hari inshuti y'umugabo wa इस बार मुझे लेके जाओगे ना? Umugabo we yagiye muri Dubayi, nabo bahita bajya muri Dubayi. जाओ जल्दी जाओ। Hasi n'ibiki barimo? देख नहीं तो आएगा तुझे। Ese ntabwo uri kwibona? Tegereza urebe. मना कर चुकी। Krishna ko yanze kutugurisha ino nzu se. सहेली व्रता नहीं है तो Abagiye wumva umugabo wawe ariko. पति का भविष्य देखना। Kuki utatekereza ku hazaza h'umugabo wawe? का है ना ही कृष्णा का है। Inzu ntabwo ari iya Krishna, ntabwo ari iya Muhana. Reka tuyigurishe tuyikubite ku kiranguzo. Hey! Tugaruka ngaha, ba bandi baje gucuruka baza kubereka amashusho, baza kubereka amashusho barebe nimba babona koko Muhana agera ku ishuri. Uriya si Muhani, uriya niwe namubonye, namwizaniye ku ishuri kuko Muhani yinjiye mu kigo. Nari nabibabwiye rwose, nari nabivuze ngo yaje ku ishuri, ariko ntabwo mwanyizeye. Hey, yabaye ikihe? Mwababwiye. उसे लेकर गया यहाँ से। Hari umuntu wamukuruye. एक बार। Shyira ku yindi kamera. मेरा तो खराब है। Indi kamera ntabwo ikora. हाँ। Ngwiki? ठीक है जैसे come on. Subiza muri ako kavideo, subiza inyuma, reba Muhani. Pause. Hagarika gake, hagarika. Zoom it. Hagarika, zoominga aho ngaho, zoominga kwereka Muhani ko kwari uwamushimuse, ndetse uwamushimuse yari yambaye agakomo. जबरदस्ती रोका है और ले गया यहाँ से। Hari umuntu wamuhagaritse ndetse amutwara ku ngufu. Krishna atangiye gutekereza, yibuka ko yabonye iki tipe gifite ka gakomo. ये ब्रेसलेट तो Kari agakomo se? मैं जानती हूँ इसलिए। Uyu muhungu ndamuzi. कुछ ज्यादा ही सीरियस होता जा रहा है। Ese ahangaha byari ngombwa ngo bizigire sérieux? तो हम किसी Biba yari ukwica cyangwa se gushimuta bivuze iki? Problem में ना पड़ जाए। Nizeye ko nta bibazo twisangamo pe. अरे किसी Ntabwo nkeneye kuba inkuru rwose ahangaha. Aha ntabwo turi Amerika ariko. और India na nyatuza. मदद करते हैं। Ahangaha rwose mu Buhinde abantu barafashanya. Missing है। Umusaza we yabuze. My life for Christ sake. Kandi yatabaye ubuzima bwanjye, nanjye ngomba kumufasha. सच बोलो। Bwiza ukuri, Muhana ari hehe? हमें सच में नहीं पता। Ntabwo tubizi. Wimbeshya se, wimbeshya. है ना हमें। Nabonye rwose akaboko kawe kuri video. Amufashe akaboko, subiza, ari hehe? He. Muhani ari he? Hasi mwagize icyo mumubwira Ve rero तुम्हारे parents को बुला abitubwira cyangwa duhamagara ababyeyi banyu हाँ tubwire vuba हम उससे मिले Mu muhanda twahuye rwose पता नहीं फिर वहां gusa ntabwo nzi ahantu yaba yagiye pe. Sir आप एक काम कीजिए इनके Principal ahamagara ababyeyi babo rwose njye ngiye guhamagara polisi देंगे ना tubabwire ukuri देंगे maze urebe ibiba. बोलता क्यों नहीं Wavuze se? Parents को मत बुलाइए We wihamagara ababyeyi bacu ndakwinginze ugize ki? Mohan को store Muhani twamufungiye rwose mu cyumba ahantu runaka. तुम लोगों Muhani तुम लोगों ने क्या किया है mwamuzi ibyo mwakoze mwabibwamwe mwamubizi. Krishna yavuyeyo yirukanka ndetse barakwerekana Aryaman nubwo ari ingagari ariko agira umutima arafasha ati burasi hariya. Krishna aza yirukanka arebe ko yatabara musaza we ese arasanga akiri mu mwuka katurore. Episode ni 3 bantu banje ndetse mbibutsa neza ko ni kuri wa3 wakanabezfilms.com. Basanze Muhani aryamye hasi dore ngo baratungurwa. Hey! Mohani, Mohani, Mohan, Mohan, arahamagara. Mohani fungura amaso yawe. Mohani yahwereye. Ngwino ufashe. Dore Yamani ni umunyamafaranga ariko wicisha bugufi. हटो उसे treatment की जरूरत akeneye ko yavurwa. Egereyo, egerayo tumuterure. Aryaman ntacyo yitayeho dore ngo aramufasha bajyane Muhani kwa muganga. Baje kumuvura yarazanzamutse. Gira neza wigendere. I need to talk to you. Ariyan nkeneye kuvugana nawe, nkeneye kuvugana nawe. Bashaka हमें और भी ibi ni ibiki kwijyanamo ko hari ibindi byari tuzanye ahangaha. तुमने उसके बाद Abafashije मिल गया उसको उसका भाई। abonye musaza we. Leave now. Reka tuvanga rwose. अगर उस लड़के को कुछ हो गया bazagize ikiba kuri wa muhungu उसी में हमारा नाम भी फंस। ibintu twabizananwamo. मुझे अपने हाथों में मेहंदी लगवानी। Nkeneye kuba nashyingirwa nkarongorwa nawe ntabwo nkeneye kujya muri gereza. मुझे वहाँ एक बहन का Se ubugambanyi ni ubuhe bundi? देखा Kubera ko ari urukundo umukobwa afitiye musaza we. नहीं तुमने कैसे वो लड़ रही थी अपने Ntabwo wabona ukuntu yahanganaga kubera musaza we. परिवार के लिए Kuko nanjye ndwanira umuryango wanjye. Family is everything. Ananyu umuryango ni buri kimwe cyose. Hey! Krishna ari kurwana. क्यों Kubera iki? मेरे भाई के साथ Kubera iki mwakoze biriya musaza wanjye? मुझसे Ese yababangamiye? तुम्हारे साथ बैठा है ना तुम्हारे क्लास में है ना Uriya ni mwigana se? ना दोस्त है ना तुम्हारा। Ntabwo ari inshuti yanyu? Ngo inshuti? एकदम चुई मुई है आपका भाई Inshuti yayo yacu kandi ari nyagikobwa. अजीब है दोस्ती क्या हमें Iby'ubushuti byibagirwa. Karama- Natwe tuba dutewe ipfunwe no kuba twigana nawe. अरे हम तो उसे मर्द बना रहे थे। Tuba turi kugira ngo tumugire umugabo. Ibyo bavuga ni ukuri Krishna. दूसरे बच्चे Musaza we ntabwo twamenya pe. भाई को किसी साइकेट्रिस्ट से दिखाना चाहिए Muzajya kumuvuza mu barwayi bo mu mutwe. ये किसी स्कूल के लायक Ntabwo akwiye kuba yajyanwa mu ishuri. अलग है मतलब Ase gute ushatse kuvuga ngo ntabwo ameze nk'abandi? एक हाथ में Afite intoki 5 se nk'uko nawe uzifite. Eh? को एक ही स्कूल में सारे बच्चे एक जैसे चाहिए। Ntukeneye ko abana ku ishuri se bumva kimwe. Biyumva kimwe bakanafatwa kimwe. मेरा भाई बहुत मासूम Musaza wanjye disi ni Innocent. Disi ni Keja. Atandukanye n'abandi niyo mpamvu ari mwiza. है ये मेरी गलती। Hariya nda ni amakosa yanjye. माँ के जाने के बाद Nyuma y'urupfu rwa mama wacu माँ की कमी नहीं पूरी कर पाए ना उसकी जिंदगी में। ntabwo nigeze mbasha kukwitaho neza. हर मौसम हर तूफान झेल लेता। Buri musozi wose wakihanganira igicu ndetse n'umuyaga mwinshi. मेरा भाई तो पत्थर नहीं है ना। Ariko musaza wanjye ntabwo ari ibuye. एक पेड़ के सामने भी हर रोज चिल्लाया जाए उसको Ni igiti kibangamiwe buri munsi मुरझा siko birangira nacyo gikokotse. जाए। Uyu ni umwana को भी हर रोज परेशान किया azajya anyuzurwa buri munsi se bizagenda gute? और उसकी सुरक्षा तो आप सब Kandi umutekano wari inshingano zanyu. नहीं होता है तो दोष मेरे भाई में नहीं आप सब में है। Nimba umuvandimwe wanjye atameze neza ni amakosa yanyu ntabwo araye. Mwagakwiye guterwa ipfunwe namwe. Yarakangutse. Krishna दीदी Krishna mushiki wanjye umeze neza se? Ese waba uri kuribwa cyane? He, ndabona bamugiriye nabi. तू डर मत। Wigira ubwoba, ndi kumwe nawe। कोई हाथ तो क्या Uyu munsi nagira uzamura ikiganza kuri wowe, सिर्फ आँख की आवाज भी उठाकर देखी मैंने तोड़ी ना को फोड़ चुको। Ndamukubita pe. Krishna दीदी। Krishna, नहीं दे पाया। Ntabwo nakoze ikizami, दे पाया दीदी। Ntabwo nabashije kugera aho ikizami cyakorewe. Reka tuvugane, Siya. Sir, अब इसे Ubifate nk'aho ari cyo ngusabye cyangwa se ndi kugukanga, लेकिन आपको मेरे भाई ariko umusaza wanjye uramuhereza ikizami अब जा ayo wigira yose urabizi yararengana, ntabwo ari amakosa yo kuba atakoze ikizami. बच्चे ने उन्हें बांध के Aba nibo bamuboheye aho yari ari. सजा देनी हो। Wagakwiye no kubahana ahubwo. Hey, sir, ये ट्रस्टी का बेटा है, इसे punishment ही तो waba ubizi baje kumwe ngo shh, shh. मुसीबत Buriya rwose uriya mwana ni umwana w'umuterankunga uhambaye kuri rino shuri. आ जाएगी। Tumuhannye byaba ari ibibazo rwose. Krishna Krishna, की कोशिश। Gerageza ubyumve neza. Exam already हो चुके हैं, अब Ikizami cyamaze gukorwa, exam अलग से। Ntabwo twamwereza ikizami gitandukanye n'abandi. अगर बात आगे Tekereze neza. तो स्कूल का नाम खराब होगा और तुम Ibigiye ku karubanda ishuri ryacu rijya mu bibazo, तुम्हारे भाई के चाल चलन के kandi abantu bose bazi imyitwarire ya musaza wawe. Uri kuvuga ngo iki? Mushiki wanjye, bireke, bireke, nta kibazo, wibikora rwose. मुझसे कोई friend Nubu nanga nta muntu n'umwe tubanye neza. तो लोग हंसेंगे मुझ पे। Nunabikora abantu baraseka, baguseka ikizi. गलत सहना भी उतना ही गलत है। Iyo burya umuntu yanganiye amakosa nawe aba akoze ikosa. जब भाई को न्याय नहीं मिलेगा। Ntabwo niba uvanga paka musaza wanjye wabonye ubutabera. Umukobwa yarakaye. एक मौका देना ही होगा उसे exam. Uramuhereza amahirwe yo gukora ikizami, Krishna. की permission मैं Ntabwo namwemera ngo afate ikizami pe, ayo mwikire yose ntabwo mbikora. Hi? फिर दोष मत दीजिएगा। Hanyuma rero ntubindenganyirize. Krishna ने आज भी N'uyu munsi पाव मांगे थे, Imana Krishna yagusaba ubutabera, लेकिन तुमने महाभारत ariko niba ukeneye तो अब intambara, Mahabharat reka noneho duhangane. Krishna, ngusabye ubutabera, nimba ngusabye ubutabera ukabunyima, reka noneho duhangane impangano, ngo uhangare. Hey! Ijisho ku ijisho. तू मेरे साथ। Krishna, tugende, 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 nkwereke, tugende. Oya, mundeke, mundeke, nta muri uva muri iki kigo paka munyumvisha. Mundeke se, mumbwira ngo nceceke kubera icyo mukobwa yarakaye yabisiganye isenda. Hey! Mudukanga mutubonerana ngo nuko turi abana bo mu cyaro ngo babakene, gute se, gute mudukanga? Eh? ना देखो। Bose aracyahari. Please. Krishna, nyumva neza. बंद नहीं किया ना, Ntibi nutabihagarika rwose, नहीं पड़ेगी। हाँ तो biramatiza guhamagara polisi, bahamagare, बताऊंगी कि आज bahamagare n'ubundi mbabwire ibyabaye kuri musaza wanjye ku ishuri ryanjye. जान जा Bibutse neza ni icyaha ubundi kunyuzura. सकती थी। पर अब तो तुम्हारा भाई मिल गया ना। Ese ko wabonye musaza wawe, ni ukwiye kiri guteza akavuyo? Aryaman sir आज ही Urabona nanjye n'umubosi ujya kugura ishuri ryacu, Ariyamani, arahari. कहीं वो मना ना कर दे। Ngo mbireke, ngo ashobora kwanga kugura ishuri. Eh, eh, ha. Gute se, gute? ये बात है ना। Ibyo si byiza se, reka ngume ahangaha, ये कि amenye ko ahangaha harimo akarengane mukorera abana b'abakene. जब तक मेरे भाई को Kugeza musaza wanjye abonye ubutabera, ntaho ndi buke, nta nubwo ndi butuze, ntabwo muntuzanye. Hey, ananyoye yumiwe. Ariyamani ari kureba umukobwa uzi guhangana, uzi guhatana. तुम्हारा भाई Sawa, noneho nigumara amaje musaza wawe turamuhereza ikizami, और मैं उन स्टूडेंट्स को भी suspend कर दूंगा। Ndetse bari abanyeshuri nzabirukana. Classroom में जाओ। Jya mu ishuri ryawe. Ananya, Ndetse rwose urebe neza, Ariyamani ibintu arabyishimiye. Reba Ariyanya, कई बार जीतने के लिए inshuro nyinshi strong decisions लेने पड़ते हैं। Imyanzuro ihambaye iba igomba gufatwa nk'uko aha ngaha bigenze kugira umuntu agere ku ntsinzi. दिलवाइए। Shaka uburyo ki examen ya hano uyimuhereza, wowe genda ukore ikizami, ndagutegereza. Ukuntu agenda afite n'utunyashi ko cyacapa kiri kunyongorera. आप आइए। Ariyamani, muze rwose tujyane. आप मेरे साथ चलिए। Yego, tugende rwose. धन्यवाद Dwarkadhish. Mana yanjye, urakoze cyane. Ariyamani areba umukobwa wo mu cyaro ariko uzi kwirwanaho, uzi kwivuganira, utari agafu k'imvugwa rimwe. Hi! Gusa wigira umutima mwiza. Thank you आज मदद कर। Urakoze kumfasha, yibutse no gushimira. सुना है वो थोड़ा खड़ूस है। Yatangiye kwibuka kera icyagiye bahura bakamubwira ngo yumvishe ngo bosi ngo ni umunyamahane खड़ू भी है। n'umunyarugomo. Sorry वो Mbabarire rwose kuba navuze ngo uri umunyarugomo, mugira amahane. इसीलिए। Nyine Do, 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 do. और Please. Nakwinjiza utanyirukana, siko rwose utanyirukana. और ये बोलने की जरूरत नहीं है तुम्हारा। Nta mpamvu rwose yo kunshimira cyangwa gusaba imbabazi. ठीक है। Ntacyo nakoze. अपनी लड़ाई तुम खुद लड़ी हो। Warwaniriye ubutabera bwawe kandi ibyo ni byo byiza. जिस तरह तुम अपने भाई के लिए लड़ी ना, Nakunze buryo ki warwanyemo. लगा मुझे। Wanaharaniye uburenganzira bwa musaza wawe, wabikoze neza. Tuze gusoma Krishna arahangaha, episode ni gatatu. Jendi Rocky. Mana yanjye Krishna shimwa. अरे बहुत है। Ariko Mana, ko twihangana ibihagije. हो गई आज मेरी। Kubera iki uyu munsi nahuye n'ibigeragezo byinshi? Reka byibuze bihagarare. Muramukazi we yaraje. मिला क्या? Wabonye muhani? हाँ, सब ठीक है। Yego rwose, meze neza, wigira ikibazo. Tension है कृष्णा। Ese Krishna byazambye. का घर बेच रहे हैं। Anko agiye kugurisha inzu, papa wawe agurishije inyumba mubamo. Karabaye muramucyari. Nta nubwo dusoje episode ni ya gatatu, dore muri episode ya kane. General President, website ni wa eshatu wakanabesifilms.com. Don't miss.